take his precious name. A moment lost, the voice gone, and this sadness he said to me. Come out my freedom, cause I'm feeling. Yeah.
Thank you.
ishaka
kugira ikivugana nawe mu magambo dusomye ntabwo bivuga amagambo menshi ahubwo nk'uko tubisomye uko Pawulo yabyandikiye Abefeso yavuze ibintu bikomeye cyane yerekana ibintu bisimburana mu muntu ntabwo ni ubitindeho yavuze yuko muri twebwe hadakwiye kubamo ibyaha nk'uko twabisomye ubusambanyi kurarikira ibindi byose byonona abihinira mu ijambo rimwe ibindi byose byonona ngo kubera yuko ukora ibyo muzi neza yuko ari ntacyazaba mu bwami bw'imana ahubwo atanga ibwiriza ikomeye cyane mu murongo wa 19 aravuga abahungu aho muzaba muri muzabwirane zaburi mubwirane indirimbo mubwirane n'ibihimbano by'umuntu ariko amaze kubabwira ngo nyamuneka nimucunguze uburyo kuko iminsi ari mibi imana nishimye icyo nifuza rero ko tumaze gufiya bwaku n'umugoroba ni uko iyo tuvuze bibiliya ivuze ngo cunguza uburyo kuko iminsi ari mibi ni uguhitamo iby'ingenzi ni uguhitamo igishoboka mu byo wakagombye gukora ukagira icyo ushyira imbere icyo ugomba gukora kubera yuko iminsi ari mibi iminsi iyo bavuze ngo iminsi ni mibi ushobora kubona uririmba umunsi wa none ubutumwa ngufitiye ubwumve neza ucunguze uburyo kuko iminsi ari mibi aravuga ngo rero aho muzaba muri abana bamaze kuturirimbira n'abakozi b'imana imana ibahe umugisha aravuga ngo aho muzaba muri muzabwirane icyambere zaburi zaburi abisirayeli bayikoreshaga kugira ngo bumvikanishe imana yabo burya kuvuga imana ntabwo byoroshye ku bagabo ariko burya kuyivuga uririmba byoroshye kandi kumvikana vuba bikihuta vuba imana ni ibahe umugisha arangije aravuga ati kandi nimubwirane n'ibindi indirimbo nazo muzibwirane kugira ngo bigende neza yaza bisobanura mbaga gukoraga icya gatatu aravuga kandi mubwirane ibihimbano by'umuntu aya mbaga gukoraga ntabwo nyatindaho ariko nayambwira ngo zaburi zavugaga imana y'abisirayeli bakayisobanukirwa abatayizi abatayiyoboka kuyibona burya kuko n'umuntu aba aho ngaho ariko atayiyoboka no kubona imana nibwira ko ntibaje muri kino giterane udaheruka kubona imana mu by'ukuri wari ukwiye kuyumva uyu munsi udaheruka kumva imana kuko ntabwo ari bitinda cyane iyo uko yakabwiye yavuze ngo ninde niba ushobora kutubaza ko imana yacu ntabwo uyibonye wabikubaza ngo kandi ari imwe y'indirimbo za nijoro yesu ntashimye niba ushobora kutubaza ngo imana iri he ariko afite ibyo arimo kumva hano kuri sinodi niba ufite uburenganzira bwo kutubaza ntabwo ufite uburenganzira bwo kutibaza niba utazi uko imana itakunetse reba bari bityo uko bimeze niba utazi uko imana itibabari gushya reba niba ufite uburenganzira bwo kutubaza ngo imana yacu ihe shalomu yawe bityo ntawe ntawe bityo gusa amenya gusoma hari imana ijya hamagara abagabo ijya hamagara abagore ijya hamagara ababyeyi bakaza bakavuga ngo hari imana imana ni ishimwe yesu ashimwe ikigaragaza ni abatazi kubirimba ni abatazi kugera gutya kuririmba ariko ntabwo buriya ntabwo ni uvuga amagambo menshi kuba uri muri kino giterane ijambo ryanjye ni rimwe cunguza uburyo kuko iminsi yawe ni mibi ushobora kuba wambaye neza waberewe ariko nagira ngo ubwira ngo ufite iminsi mibi ufite iminsi mibi y'agahinda ufite iminsi mibi y'icyaka kunaniye ufite iminsi mibi y'urugo rwawe ariko uyu munsi nanjye ntabwo nzi ibyo avuga sinari no kuza hano ariko ntabwo nkubwiye gutaha bavuga ngo ariko hari imana ijya iba ku mubabaro kandi ari yo kuza hano habura yabuze aho ngaho hari ibindi bintu bikubwiye gusiga yesu ntashimwe iyi ndirimbo zanditseho zabonetse abantu barasiga abantu
bakubwira n'imirimo ari ahantu rero usanga ari ibintu bikomeye cyane kuririmba izi ndirimbo pawulo yavuze eshatu iyo kuvuga ngo imirimo bagomba kuvuga ati kuririmba indirimbo ariko z'icyubahiro cya kristo kuririmba indirimbo z'icyubahiro cya kristo icya kabiri bamubwira ngo isabune n'ibihingwa bishoboka icya mbere ibi bihingwa bidashoboka icya mbere ntajya ngo baze kubwira abaririmbyi zishobora kubasha baze kubwira abaririmbyi kuririmba ibi bintu bishoboka ibi bihingwa biba kuririmba icya mbere ni ugutanga ubuhamya mu mutima wawe uvuga ngo imana yarangije ugatanga ubuhamya kandi ku buryo iyo muhagaze hano waba utanga ubuhamya z'imana yabakoreye byaba ari akaga byaba ari ikigeragezo uhagaze aha ari nta buhamya ufite mu mutima wawe ni ubuhamya bwihariye bwa ba perezida wawe ngo hari imana yabuze agahinda hari imana yatumye najyaga naramira akikangirira neza ubuhamya mu mutima wawe icya kabiri guhana na yesu ari umwami mukiza yesu ntashyira ukavuga ngo uhagaze aha ndirimba kubera ko yesu yatanze iki agakiza ntabwo ni gutinda bene data rero umaze kuturirimba byaba ari akantu gutanga ubuhamya uririmba uvuga kandi mu mutima wawe nta n'umwe cyaba ari ikigeragezo gikomeye cyane ukavuga ngo ukaririmba ibihingwa ntibishoboka uko tubonye uburyo niko pawulo avuga ngo uko tubonye uburyo turushaho guterana kwera kandi ntiduterana twongera twibukanye imana yacu tuyiririmbe imana yacu tuyiririmbe imana yacu tuyivuge imana yacu abatayizi bayumve tuvuge ngo imana yacu tuyivuge neza uko iyi uko batubanjirije imana yacu cyangwa duhamye ko yesu yadukije tuyiririmbe duhamye ko yesu ari umwami w'umukiza kandi kugira ngo nawe abagabo benshi ijambo ryanjye ni ryo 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 ryo